nibyo yatonetse imitima y'abakeba ni icyamamare abari bamukunda kubi ndetse akora byinshi abari babashaka ntabwo avugirwamo imende ziri fana umutoza wa Rayon Sport ushoboye ariko udashobotse ngaya amakuru akomeye cyane tujye kuganira gatanu kuri gatanu akaba ariyo mpamvu dufunguye page zikomeye kugira ngo dusesengure ikaze kuri Hope Magic TV nk'ibisanzwe kugeza amakuru yizewe kandi azira ibihuha ushyigikire niba ari ubwa mbere ukanda subscribe kuri buto itukura ukanda ukunzagira kugira ngo ujye uwa mbere mu babona ibiganiro bitandukanye by'imikino tuzaje gutegura umunsi ku munsi kwanzika rero ingingo imwe ku yindi umunyatuniziya Yemeza Rifano utoza ikipe ya Rayon Sport yatangiye kwigarura imitima y'abafana bayo nubwo hari abakemangaga ubushobozi bwe kubera imyitwarire irimo kutavugirwamo akunda kugaragaza ukwezi kwanze ari gushobora gusiga Zirifane aririmbwa ndetse rikaba izina ridasibangana mu mitwe y'abafana ba Rayon Sport nk'uko bimeze ku munyabrezil Robertinho cyangwa umunyekongo Raul Shum mu gihe iyi ekipe yabisezere arahiri yo muri Libya ikongera kugera mu matsinda yo muri CAF Confederation Cup nyuma y'imyaka itanu uyu mugabo w'imyaka 44 yasanze Rayon Sport kiri mu nzira zo kwiyubaka hagurwa abakinnyi batandukanye aho nawe hari abo yazanyemo agira uruhare mu kugura nka Idi Mugadamu Abubakari wo muri Sudani akina imikino ya gishuti itaramuhiriye bamwe batangira kumukemanga ubushobozi bwe n'imikinire bye ariko gusa ntabwo rirarenga hari byinshi uyu mutoza duhishiye nanone kandi ku rundi ruhande gusa aho hari mu bitabara nk'uko benshi bakunze kubyita ikizamini cya mbere cya nyacyo cyari umukino wa Ferwafa Super Cup aho uretse kuba uw'igikombe Rayon Sport yagombaga kwisobanura n'umukeba wayo ukomeye cyane APR FC Imeni Zerifani n'abakinnyi be babyitwayemo neza batsinda ibitego bitatu ku busa gikundiro ishimangira insinzi ya gatatu yikurikirana kuri APR FC byari bibaye bwa mbere mu mateka yayo ndetse mu bwa mbere yari yinjije ibitego bingana gutyo kuva muri 2013 ibihe byo gukora izina mu Rayon Sport kwa Zirifani byakomereje ku mukino wayo wa Gasogi United muri shampiyona wari washyuhijwe na perezida w'iyi kipe Gakuza Mwiza Charles ariko awutsinda ibitego bibiri kuri kimwe kunganya imikino ibiri yahuriyemo na Gorilla FC ndetse n'Amagaju FC igitego kimwe kuri kimwe muri shampiyona byatumye uyu mutoza ajya ku gitutu ariko abyibageza abaheyo mu gihe gito nyuma yo kwegukana RNT Super Cup atsinze AS Kigali kimwe cya kabiri ndetse na Kiyovu Sport ibitego bitatu ku busa ku mikino wa nyuma Rayon Sport yari igiye kumara imyaka ine yarigaruriwe na Kiyovu Sport zimaze igihe zihanganye kuko yaherukaga gutsinda mu Kuboza 2019 birumvikana gutsinda uyu mukino nubwo wabaye amakipe yombi adafite abakinnyi bahamagawe mu makipe y'ibihugu byagaruriwe ijambo abafana b'ikipe ya Rayon Sport bari bamaze igihe babiberereka imbere y'abayovu ndetse kuri ubu icyizere ni cyose ko iyi kipe ishobora guhangana n'uwari we wese by'umwihariko arahiri Bengazi zigomba guhurira mu mikino ibiri zatanga ikipe ijya mu matsinda ya CAF Confederation Cup tariki ya 24 na 30 Nzeri 2023 nibyo Serifani arashoboye ariko nashobotse ni mu gihe abarabu bazwiho kutavugirwamo no kutajya baripfa na Serifani birushijeho nubwo hari abamurenganya ni umunyamaroc bamugereranye na Adil Mohamed uheruka muri APR FC ni umutoza wakunze gutoza mu barabu aho yanyuze mu bihugu birimo iwabo muri Tunisia Mauritania Algeria Sudani Oman Arabia Saudite ndetse ni mu gihe bari mu Rwanda ubwo bwa mbere yajya gutoza munsi y'ubutayu bwa Sahara nyuma yo kugera I Kigali Zerifane yasanze Rayon Sport ikoresha imyitozo na Rwaka Claude
bari bagiriwe icyizere n'ubuyobozi bwa Rayon Sports bwaramwongereye amasezerano yo kuba umutoza wungirije gusa guhuza kw'aba bombi byaragoranye uyu munyatunisia ararekurwa hinjiramo abarimo Ruvumbo Heritier ndetse na Kalisa Hashidi na Idi Umgadam Abubakar Zerifani yabanje gushyira igitutu ku bakinnyi be agaragaza ko hari urwego bagombaga gukoreraho na gukengeka aho mubo yanenze kukubitiro harimo ifaso byarangiye atandukanye ni ekipe ku mpamvu zirimo n'ibyangombwa umunyezamu Simon Tamare na kapiteni Rwatubya Abdul ku buryo yifuzaga ko bagurirwaho abandi bakinnyi mbere y'uko Ruvumbo agarurwa muri Rayon Sports uyu mutoza yavuze ko atifuza umukinnyi uza gutembera mu kibuga kandi byagaragaye ko umunyekongo yaje yarahinduye imikinire kuko kugeza ubu ari umwe mu batayizamu bagenderwaho mu ikipe ya Rayon Sports uburyo bushobora kuvamo ibitego byinshi niwe uba wabigizemo uruhare kwa Rayon Sports yakoraga imyitozo ya nyuma yitegura kwerekeza muri Libya Zerifani yafashe icyemezo cyo gusiga Youssef Labe kubera ko yabonye ko ntacyo yamufasha kuri uwo mukino ahubwo umwanya we ujyamo Mugisha François Massa. Yes, eso menye ko umwe mu bayobozi b'ikipe Rayon Sports yambaye umwambaro wa APRFC biteza impaka no ko ku rundi ruhande ikipe Rayon Sports yari yagarutse mu Rwanda abandi bafana ba Rayon Sports bageze icyo batangaza kuri uyu muyobozi ndetse na reaction za Munyakazi Sadat yagaragaje ku mbuga nkoranyambaga avuga ko kwajwemo byose uramenya 5 kuri 5 ku rundi ruhande tugufitiye amakuru menshi cyane akomeye cyane mu ikipe ya Rayon Sports adasanzwe nucikanwe kuri page zikomeye mutegure muri aka kanya niba ari ubwa mbere ubana natwe ukanda subscribe kuri buto itukurukane no kunzogera kugira ngo ujye uwambere mubona amakuru yizwe kandi azibihuha kuri Hope Magic TV nk'ibisanzwe iba ya